Muraho neza ngiye kubasuhuza mu izina rya Yesu. Turasuzwa na mwene so Nzeyimana Alex ino channel yacu Abana b'Imana TV. Muri iri joro nejejwe n'Imana kuganira namwe, tugiye kuganira amagambo atari menshi ariko afite umumaro ukomeye. Tugiye kuganira amagambo avuga ngo ubukene bwo mu mutima cyangwa umukene wo mu mutima. Turebe icyo Bibiliya ivuga, hanyuma tunabihuze n'ibyo abantu benshi bakunze kwita ubukene, bivuze ko bidahura. Kinteye gukora ikiganiro muri iri joro, nta magambo nkunda kumva abenshi bita abakozi b'Imana bavuga yuko bakorera Imana ari batuma, ukajya kubona ukabona baravuze bati umuntu nk'umuntu udakora, ugasanga umuntu yibera mu butayu, yibera mu ishyamba, aba mu bihanamanga, nyamara wajya kubona ukabona bati Imana imuhaye amadolari, Imana imuhaye amafaranga. Ibyo ngibyo nkabona harimo umwuka uyobya, kuko ntabwo amafaranga aturuka ku Mana mu ijuru ngo agwe ku muntu rwose. Ibyo kiba ari ikinyoma gikomeye cyane. Hari uburyo ki aba yayabonyemo, cyangwa se hakaba hari ibindi agamije kugeraho, bigatuma abivuga gutyo, ariko mu by'ukuri ntabwo Imana ikura amafaranga mu ijuru ngo yajugunye hasi. Mu ijuru nta hantu haba uruganda rw'amafaranga. Amafaranga yose akorerwa ku isi, agakoreshwa ku isi gukemura ibibazo by'isi. kandi Yesu turibuka akiri mu isi yigeze kumujyageresha umusoro, hanyuma arabwira ati munzanire hano igiceri. Arangije aragifata, arabaza ati hano hariho ifoto yande? Bati ni ifoto ya Kayizari. Arabwira ati ibya Kayizari bihabwa Kayizari, n'iby'Imana bihabwa Imana. Nyamara iminsi y'imperuka aho tugeze ni uko ibya Kayizari byahindutse iby'Imana, ahubwo iby'Imana bigahinduka ibya Kayizari. Aho abantu kugira ngo bakorere iby'umubiri, bakore ibibateza imbere, bakoresha imbaraga zabo, bakoresha ubwenge bwabo, batera imbere. Ibyo ngibyo, izo mbaraga bazikoresha mu gukorera Imana no mu gushaka Imana nk'aho ariyo yazimiye. Ugasanga abantu nta kintu bakora, ntibakiga, nta bizinesi, ntaki. Abantu baribera mu mashyamba, baribera mu bihanamanga, baraba mu masenga, baraba ahantu rwose ubona aho bavuga ko ngo basanga Imana. Imana bayirukanye mu bantu, isigaye iba mu bigunda. Ukibaza iyo Mana ubwoko bwayo ukabuyoberwa. Ariko nanone hakaba ikindi kintu kijyanye n'uko abazi ko ari abakire, cyangwa abo bita abakire, batagishaka gusenga cyangwa gusabana n'Imana. Bakibaza yuko nyine hari abantu b'abakene babereyeho kubahuza n'Imana, kubatakambira, kubasabira Imana, ndetse ngo n'imigisha yabo ngo kugira ngo ikomeze yiyongere. Hakaba hari abantu bameze nk'abakozi babo nyine bahemba. Nibaza ko ari nabo bashobora kuba bohereza ayo madolari n'ayo mafaranga yose batubwira ko Imana itanze amafaranga. Iyo dusomye amagambo aboneka muri Matayo igice cya 5:3, haranditse ngo hahirwa abafite imitima ikeneye Imana, ubwami bw'ijuru ari ubwabo. Hahirwa abafite imitima ikeneye Imana, ubwami bw'ijuru ari ubwabo.
ntabwo ari abirirwa basenga, yewe nta nubwo ari abafasha abakene, nta nubwo ari abakora ya mirimo yose tubwirwa, nta nubwo ari abubahiriza amategeko, ndetse ko iyo twabonye ko Petero mu gice cya 15 cy'ibyakozwe n'intumwa yivugiye yuko na ba sekuruza byabananiye ndetse nabo ubwabo, kandi twabonye ko na Yesu bakundaga kumushinja ko yica amategeko. Ubwo rero nta gitangaza cy'uko umuntu aramutse avuze yuko amategeko n'ubundi nta n'uwo yatuma abona ubwami bw'Imana, ntabwo yabaciye nk'amabere, kuko na Yesu ntabwo yigeze ayakurikiza, ndetse bagiye bamushinja inshuro nyinshi. Byanditse muri Bibiliya kwicaga isabato, ko intumwa ze abigishwa be bakoraga ibiki ku isabato, ko hari ibyo batakoraga n'ibindi byinshi nk'ibyo ngibyo bijyanye n'imihango n'iki. Kandi yakundaga no kubabwira, akababwira ngo mujye mwumva ibyo abafarisayo bigisha, ariko ibyo bababwira mujye mubikora, ariko mwirinde umusemburo wabo. Kandi umusemburo twasanze ko ari inyigisho, n'ubundi Bibiliya irongera ikabisubiramo ko umusemburo ari inyigisho zabo. Rero nibakubwira ko kwica ari bibi, n'ubundi usanzwe uzi ko kwica ari bibi, nta muntu n'umwe utazi ko kwica ari bibi. Nibakubwira ko gusambana ari bibi, nta muntu n'umwe utazi ko gusambana ari bibi, n'ababikora barabizi, n'ababigize umwuga barabizi, abakora ibyaha barabizi neza yuko ari ibyaha. Niyo mpamvu babikora, bakabikora mu bwenge, bakagerageza kubihisha, bakagerageza kubikora mu buryo butari direct. N'ababikora mu buryo buri direct bo nyibwo nabamaramaje, ariko hari ababikora mu buryo buhishe kandi babizi neza. Nabo babikora direct barabizi neza, barabizi rwose. Uzasanga umuntu akubwira ati yewe nzarimbuka nta kundi, ariko ugasanga idini ryigisha abantu yuko bakwiriye kureka ibyo byaha, kandi rimwe na rimwe ndetse n'ababyigisha nabo babikora. Rero ntabwo ari ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza buvuga iki? Buvuga yuko umuntu akwiriye gupfa kuri kamere y'icyaha dukomora kuri Adamu, igapfira muri Kristo Yesu, tukakira ubugingo buhoraho Kristo yatuzaniye. Iyo kitari icyo ngicyo, gutsikamira kamere, gushaka ngo kwibabaza no kurwana na Satani, ntabwo bishoboka mu by'ukuri, kuko ari kamere. Abanyarwanda bo baravuga ngo kamere ntikurwa na reka, ndetse Satani we bose kujya guhangana nawe. Satani tujye twibuka neza ko yamanukanye na 1/3 cy'abamarayika, yakinyaze ijuru. 1/3 cy'abamarayika, ibiremwa bitacumuye. Ntaswe umuntu wamaze gucumura, ntaswe umuntu ukomoka kwa kanaka, ntaswe umuntu wa wundi tunzwe n'ibishyimbo n'ibijumba, barajya kurwanya Satani. Kandi iyo uvuga ko urwana na Satani, by'ukuri uba ugaragaza yuko Yesu atamutsinze. Yesu yaramutsinze. Ku bana b'Imana ibyo ngibyo bakagombye kuba babyizera gutyo. Satani yaratsinzwe 100%. Yesu ubutware bw'ijuru n'isi bwose buri mu biganza bye. Ikibazo kiri kuba adashaka kumwerekezaho umutima wabo ukaba ukibereye mu by'isi, ukaba ugihugiranye mu bitagira umumaro by'isi, byo muri ubu bugingo, byo muri ubu buzima bwa hano ku isi. Aha rero muri Matayo 5:3 bati hahirwa abafite imitima ikeneye Imana, kuko ubwami bw'ijuru ari ubwabo. Ntabwo ari abakene mu bigaragara, ko mu Byahishuriwe 3 amagambo yabwiye Laodikiya baravuga ngo kubera ko uzi ko wibwira ko uri umutunzi, nyamara utazi ko uri umutindi wo kubabarirwa. Abo Imana yita abakene ku isi ntabwo ari bo isi yita abakene, ndetse abo yita abatunzi ntabwo ari abo isi yita abatunzi.
niko bimeze. Iby'ijuru, uko ijuru ridefinisa ibintu si ku isi bidefinisa. Uko umuntu wo mu mwuka, umuntu uyobowe n'umwuka wera, uko abona ibintu siko umuntu wo mu mubiri abibona, wa wundi uyoborwa na kamere. Rero tugire umutima ukeneye Imana, nibwo tuzaba abaturage b'ijuru, nibwo tuzaraga ubwami bw'Imana. Bitari ibyo ngibyo dushobora kuba mu isi twibeshya yuko tuzahabwa ubugingo buhoraho bishingiye ku bindi bintu runaka, ku byo dukora, uko ngo twahindutse, twaretse gukora ibi tugakora ibi, twaretse, ariko ibyo ngibyo ntabwo byazatugeza. Iyo twihuse tukareba muri Mariko igice cya 10, shaka duhere ku murongo wa 28, nuko Petero aramubwira ati, dore twebwe twasize byose turagukurikira. Yesu aramubwira ati, ndababwira ukuri yuko nta wasize inzu cyangwa bene se cyangwa bashiki be cyangwa nyina cyangwa se cyangwa abana cyangwa amasambu ubwanjye no kubw'ubutumwa bwiza, utazahabwa ibi biruta inshuro 100 muri iki gihe cya none, ari amazu, ari bene se, ari bashiki be, ndetse na ba nyina n'abana n'amasambu, hamwe no kurenganya. Ibyo byose agomba no kuzaho kurenganya. Abenshi bakubijana bya bindi bitagira umumaro, batigeze banatunga, batigeze banasiga, mu by'ukuri usanga ari byo bakigundiriye, ariko nyine bakivuga, Ikinyarwanda bavuga ngo ntawe wivuga amabi ameza ahari, bakivuga ameza, bakavuga ko basize abana babo, bakavuga ko basize ingo zabo, ugasanga abana babo barimo baricwa na bwake, ingo zabo amavunja bamereye nabi, ugasanga ubukene bubamereye nabi, ugasanga nta kintu na kimwe cyo mu isi bakikora, banze kwiga, banze gukora akazi, nta kintu na kimwe bagikora, ngo bakurikiye Imana ngo uzabakubira inshuro 100 y'ibyo basize. Iyo ni imyumvire ipfuye. Iyo ni imyumvire ipfuye. Yesu yavugaga ko uwakurikiye Yesu, wakurikiye inzira y'agakiza, waretse byose kubw'ubutumwa bwiza, s'il vous plaît. Ubutumwa bwiza mukwiriye kubutandukanya n'inyigisho z'amadini aho biziva zikagera. Inyigisho y'idini ni reka ibi, kora ibi, ntugakora ibi, ujye ukora ibi. Ubwo ntabwo ari ubutumwa bwiza. Ubwo butumwa bwari buhari kuva na kera kose, na Yesu avuga ngo ubutumwa bw'ubwami buzigishwa amahanga yose, uhereye i Yerusalemu kugeza ku mpera y'isi. Ntabwo yarayoboye yuko i Yerusalemu hari idini y'Abayuda. Ntabwo yarayoboye ko mu Rwanda bemera Imana imwe ndetse batigeze babangikanya Imana. Ibyo byose yarabizi, ariko ibyo byose nta butumwa bwiza burimo, nta butumwa bw'ubwami bw'Imana burimo. Ibyo ni ibintu nyine biri aho ngaho abantu bari basanzwe bibereyemo, bafite uburyo ki babigendanamo n'Imana, ariko ntabwo bwari ubutumwa bwiza. Hano Yesu yavugaga ko uri muri iyo nzira y'ubutumwa bwiza, wakiriye Yesu cyangwa ukurikiye Yesu agatera iby'isi umugongo byose uko bingana, ni ukuvuga ngo uwo nguwo inyungu ziba nyinshi, ariko zikaba nyinshi atari in terms of money, in terms of properties, no. Bitari mu kuvuga ngo ni ibifatika, ahubwo wa munezero, za nshuti yungukira mu Kinyarwanda bavuga ngo bake beza. Ushobora kuba wasangiraga n'abantu inzoga barenze 1000, umva rwose biranejeje cyane, ariko ugasanga abantu babiri murimo gukorana urugendo rugana mu ijuru, ugasanga bararuta babandi 1000. Ugasanga inyungu bikuramo zikubye inshuro 100
izo wakuraga muri kwa bya bindi wajyagamo ugatanga amafaranga mukajya kwirirwa mukora ibyaha, kuko nta logique yaba irimo ko umuntu azagira abagore, niba wari ufite umugore umwe uzagira abagore 100. Nta logique yaba irimo ko waba ufite mama wawe umwe ukazagira mama wawe 100. Hano naho babavuzemo. Nta logique yaba irimo. Okay, abenshi nyine bahita bifatira ibyo bishakiye, ariko bajye bongeraho nuno mubabaro nabo bajya bakuba n'100, ahubwo bahita bifatira amasambu, bagafata amashuri, bagafata amafaranga, kandi usanga baririmba bakavuga ngo mu ijuru nta marira abayo ntaki, ariko icyo gihe uba urimo kugereranya ibintu n'ubundi bitagereranywa. Kugereranya ijuru n'isi, kugereranya Satani n'Imana, ni ukutumva ibyo umuntu akora. Kutumva ibyo umuntu akora, ko ubundi hari ibintu biba bihabanye umuntu atagomba no kugereranya mu mibare. Byo ibintu bitari muri domaine imwe ntabwo bigereranywa, ntabwo ushobora gufata umwana w'imyaka 5 umugereranye na se. Nta sinzi icyo waba ugamije. Noneho gufata ikiremwa ukakigereranya n'umuremyi, ntabwo mba numva icyo ugamije. Gufata isi iyi ngiyi, buno buzima tubona bwa buri munsi, ukabugereranya n'iby'ijuru, nyine nibyo abantu biberamo, ariko ntabwo aricyo Bibiliya yigisha. Ntabwo Bibiliya aricyo yigisha, kugeza aho abantu bibera nyine mu bihanamanga, bibera mu misozi za Kanyarira, bibera mu misozi hehe na hehe, kandi hose ntashaka kuvuga. Abantu baba mu rusengero guhera ku wa mbere kugeza ku cyumweru, ngo Imana izabagirira neza, Imana izabaha amafaranga, Imana izabaha ibiki, ubutunzi, ibyo kugeza ahandi bakubwira ngo n'ibyo batazabona mu isi ngo bazabibona mu ijuru. Ni ubuyobe, kandi ugasanga benshi babiri inyuma. Yesu rero yavuze yuko, yabwiye Petero, amubwira yuko abasize byose kubwe ndetse no kubw'umutumwa bwiza, bakiri muri iyi si, ntibakiri muri iyi si bazakubirwa inshuro 100, ariko ni mu buryo bw'inyungu, cyangwa se sinzi umunezero babikuramo, inyungu babikuramo, kubera ko rega nuramuka uretse inzoga, amafaranga washoraga mu nzoga n'ingaruka zabyo byose ntabwo zizakugeraho. Nibaza ko nta kintu na kimwe kiruta ubuzima ku isi. Kimwe n'ureka gusambanyi, ingaruka n'ibyo washoraga muri ubwo busambanyi n'ibiki byose, n'icyubahiro kugeza no ku cyubahiro cyawe byose urabirekera. Ntabwo bivuze yuko ubwo ngubwo niba waretse umugore umwe noneho uzahabwa abagore 100, ntabwo aricyo bivuze. Gusa uzabigiriramo inyungu nyinshi ukiri mu isi, ariko ikiruta byose ni uko mu gihe kizaza uzabona ubugingo buhoraho. Nyuma y'ubu buzima tubaho hano ku isi, uzaragwa ubugingo buhoraho bwo muri Kristo Yesu. Ariko ubwo bugingo buhoraho nk'uko twabibonye buzahabwa abafite imitima ikeneye Imana, ihora yifuza guhazwa n'Imana, atari ya yindi ihora ibwira Imana ngo ni Mana duha amafaranga, Mana duha abagore, Mana duha akazi, Mana duha ibi, Mana duha ibi, Mana duha ibi, bya biri byo mu isi. Yesu yaravuze ngo ntimukiganyire kuko mwibaza ngo tuzarya iki, tuzambara iki, kuko ibyo ngibyo so mu ijuru azi ko mubikeneye, kandi n'abapagani barabikeneye.
ubwo rero biratangaje ko isengesho ry'umupagani n'ubiyita umwana w'Imana yameze kimwe. Umwana w'Imana n'umugaragu baratandukanye. Umwana aba azi neza adashidikanya ko ibyase byose ari ibye, ntacyo se ashobora kumwima, ariko umugaragu nyine icyo mupfana n'ibihembo. Abantu rero bafashe Imana nk'aho ari umukoresha, bakaba abapagasi bayo, kugeza aho nta kindi kintu bashobora kubwira Imana uretse kuyisaba ibintu bifite agaciro gatoya: amamodoka, amazu, kubakirwa za tapi, za intebe, ibiki n'ibiki byose nk'ibyo ngibyo bidafite rimwe na kabiri. Iyo ntekereza kuri ibi bintu bintera agahinda, kubera ko Yesu akiri mu isi nta na rimwe tumubona ibi bintu abishyizeho umutima, ndetse nta nubwo yari yabyitayeho. Nk'aho ngaho bamusaba umusoro, twibukiranye ko yatumye Petero amubwira ati genda ufate ifi uyasamure uyikuremo, amubwira amafaranga ari bukuremo uko angana, ariko yari ahwanye neza neza n'umusoro we n'uwa Petero. Ntabwo bigeze basagura, iyo mu ijuru rero haba hari ikigega cy'amafaranga, nta nubwo yari kwirirwa ajya kurusha Petero. Yewe ayo mafaranga yari ariho ishusho ya Kayizari icyo gihe, n'uyu munsi wa none nta faranga na rimwe uzasanga ritariho, yaba ifaranga, yaba amadolari, yaba amashiringi, yaba uko bayita bitandukanye, amakoca n'ibindi, amayeni, amapawundi. Buri mafaranga yose afite amashusho aba ariho. Ikirenze kuri ibyo byo bariho ikirangantego cy'igihugu yakorewe. Uko bayakora n'uko bayaprintinga birazwi, n'uko asirikira mu bantu hari politiki ibigenga. Rero kujya hariya ntukore ntugire gute, wangiza ukabeshya abantu yuko ngo Imana iguhaye amadolari, Imana iguhaye amafaranga, sinzi nyine icyo uba ugamije, waba ubizi waba utabizi, ariko uba urimo kuyobya isi, uba uri muri wa murongo wa cya kiyoka, wa mwuka uyobya. Ko hari benshi bagukurikira, hari benshi bakeneye ayo mafaranga, hari benshi bakeneye izo nzu, hari benshi bakeneye bya bindi byose abantu birirwa bavuga ko bahawe n'Imana, ku buryo iyo urimo kubivuga uba uzi neza icyo urimo gukora, uba urimo guhamagarira abantu kukuyoboka, bakaza ngo barebe, bakurikire iyo Mana nawe wakurikiye, Imana itanga amafaranga. Ariko byagera ku cyaha abantu bagasengerwa, ntitanga ubugingo, ntikize ibyaha. Amaraso ya Yesu yahindutse ayo kwirirwa akiza abantu umwaka. Birababaje. Yesu ku murongo wa 31 yahise avuga ngo ariko benshi b'imbere bazaba ab'inyuma, kandi ab'inyuma bazaba ab'imbere. Bitonde rero, abibwira ko bahagaze bitonde batagwa. Imana tugirire neza, kandi komeze twubakemo, turememo uyu mutima uyishaka, uyu mutima uyisonzeye. Ubundi ibijyanye n'ubukene bwo mu isi n'iby'isi, dukora ibyo dukwiriye kuba dukora. Buri muntu wese akore icyo akwiriye kuba akora. Icyo Bibiliya avuga ngo uzi gukora neza ntabikore bimubera icyaha. Ni ukuvuga ngo ikintu cyose wibaza ko cyaguteza imbere mu isi ugikore, ariko ugikorane wa mutima wiyeguriye Imana, nibwo bizakugirira akamaro. Naho ibindi byo nanone Bibiliya avuga ngo aho umutima w'umuntu uri naho ubugingo bwe buzaba, niho azaba. Niba umutima wawe waramaze kuwinika mu by'isi,
icyifuzo cyawe cyose ari iby'isi, nta kundi wanze ubugingo buhoraho. Ubugingo buhoraho rero muri Kristo Yesu tubonera ubuntu, burya ni nacyo tubona. Yesu aravuga ngo nazanywe no kugira ngo nzihe ubugingo ndetse bwinshi, nta namwe tubona ko yazanywe no kuduha amafaranga, nta na hamwe mbona yarazanywe no kuduha amazu n'ibindi nk'ibyo ngibyo, nawe ntabyo yagiraga. Yewe n'intumwa ze nibaza ko nta n'umwe wari ufite etaje muri Yerusalemu cyangwa n'ahandi mu mijyi yari ikomeye icyo gihe. Ubwo rero ab'ubu ngubu aho bakura uwo mwuka uza kuyobya isi babwira abantu ko Imana itanga ibintu, ikagitanga ubugingo, ugasanga abantu bati bararira, bati turaburirira, turabasengera, Imana yaje gutanga ubugingo. Kristo yaje gutanga ubugingo. Imana yigize umuntu ije gutanga ubugingo, ntabwo ari izanywe no gutanga amafaranga. Ntabwo ikibazo cyari kiri ku isi ari amafaranga, kuko ubwo ngubwo biramutse ari gutanga amafaranga, abafite amafaranga ntabwo baba bakeneye Kristo. Aramutse ari Kristo uza gutanga abana, ubwo bafite abana ntabwo baba bamukeneye. Aramutse ari Kristo uza kubaka ingo cyangwa gutanga abagore n'abagabo beza abantu bifuza, nubwo yaba ari Kristo udatanga abo, none se abafite abo batifuza babahawe nande? Satani ararema. Ibya hano mu isi bikorana ubwenge babigeraho, hari formule zo kubigeraho, hari uburyo butandukanye umuntu yabigeraho, ariko Imana ntirobanura ku butoni. Iyo uvuze yuko Imana yaguhaye miliyoni, hari undi muntu wabuze na 3 byo gutanga muri mituweli, kandi nawe usenga, ubwo ushatse kugaragaza yuko mu by'ukuri iyo Mana uri umuntu utayitesheje agaciro. Imana tugirire neza, iduhe uyu mutima uyishaka, itwubakemo uyu mutima kandi dukomereze mu buntu bwayo. Abana b'Imana, ibyo mvuga byose mbibwira abana b'Imana, abatariyumva muri uwo murongo rwose, abakiyumva mu bakozi b'Imana, abakiyumva mu bagaragu, mu baja n'abajakazi, ibyo ngibyo aho ngabo bo nababwira iki? Ntacyo nababwira kuko barababaje gusa. Imana ibe mu ruhande rwacu mu izina rya Yesu, amen.